Hari ku isa 8 n'iminota 25 z'amanywa kuri uyu wa kane tariki 19 z'ukwa mbere 2023 mu murenge wa Remeraho mu mujyi wa Kigali aho barakamfitiye yararirimo kurira yo kwareka inyuma y'urupango rucumbitsemo Kiza Hussein bivugwa ko ngari umunyamategeko cyangwa se umwunganizi mu mategeko ibizwi nk'abavoka mu ndimi z'amahanga ngo nyuma yuko amushoreje yagakara nyuma ko ikumukorera igihe kingana n'imyaka 5 ngariko kuri ubu akaba mwirukanye atamuhembye amafaranga y'amezi 3 angana n'ibihumbi 210 avuga ko byatumye we n'umuryango we basohorwa mu nzu y'ubukode agatakambira uwo yakoreye ingabe yabasha kumuhoza ya marira ngariko agaterera agati mu ryinyo ibyo avuga ko kumwambura ahanini ngo biri mu mababa yuko yitwaza icyari cyo banyirinzu baranyirukanye umuntu umukora ya meza ngayo none ndamwishuje mu ejo bundi naramwishuje ndakwereka message ndafite hano ambwira icyazamira amafaranga ubwo nabwo ndaza arambwa ati none uzaza n'amasezerano twagiranye tunayahindure nshakisha uburyo uhundi buryo ntajya ngo wamo amafaranga ndayamuhereza ati ndaje nimugoroba ngiye kukuzanira amafaranga hari na mugenzi hano hejuru nese mbimubwira ati ikintu gahunda zimeze ati nuko ubigenze muhereza na message narayimworesha arayibonye ntegereza umugabo niyaza ejo bundi akoresha indi telefone y'umuntu arambwa aramamagara ngo kuwa kane uzazi hano nkuha amafaranga yawe urumva ndazinduka nzindutse ngeze hano mubwe ati none se kuwa mamagaye ngo hubwo wowe ngo ahita hamagara umuzamu ngo guhera uyu munsi n'izi saha ngo nazongere gutuma winjira hano ngo kuko ngo atangiye kunshiza ubusambo twatangiye mbwa 70 narangiza amezi 3 akanyongeza bitewe n'uburyo nkora neza none tumaranye imyaka 4 ejo bundi nibwo havutse ikibazo ndamubwira ati se bose kutamemba amafaranga ati ihangane muri iyi minsi ati dufite ibintu by'ibimina turimo mu kazi dukora ati kandi banca 700 n'umuca ngo n'umwavuka ati banca 700 ihangane ejo bundi ninyabona nzayaguha nuko byagenze yitwa nde yitwa Kiza Hussein amfungiwe mu rugo yarari kubwira umuzamu ngo sinzongeye kwinjira ngo ngende igisambo hano kandi nge ndimo ndamwishyuza amafaranga yanjye uramwishyuza amafaranga n'amezi 3 agomba kuma wakoraga ibijyanye n'iki namukoreraga ibintu by'isuku n'iki byose ibintu bishinzwe byo mu nzu nabikoraga n'ubuparanto mbese byose nabimu kandi tumaranye imyaka irenga 4 nakoraga naho nageze hano mu gitondo yamamagaje indi nimero arambwira ngo uzaze none nguha amafaranga yawe none icyanyakirije asabwira umuzamu ngo nazongere gutuma ninjira hano ngo ndi igisambo usibye ibivugwana ndaruhutse umuzamu cyangwa se umurinzi w'uru rupangu rukodeshwamo na Kiza Hussein nawe avuga ko ibyo barakamfitiye korewe na shebuja ari ubugome ndetse n'ubutindi ndengakamere ntabwo nzi umushahara akorera kugeza ubu gusa icyo nzi cyo ngo nayo mezi 3 niyo umukozi arimo kuvuga ariko bafite no afitemo n'undi mu bosi n'ubundi abakora ari babiri ubwo rero hagati yabo bombi bakaba bananiwe kumvikana ko bavugaga se ngo bamufunze bose barimo bose ari bose yanze gusohoka ari umukozi nawe yanze gusohoka ntabwo mfite impungenge z'uko ashobora kumugirira nabi oya dufite sekirite ihagije kuko nanjye ndabikurikirana bakwita Rwamyambuga Jean Berekimasa kwifuje kuvugana na Kiza Hussein batubera ibamba banga ko twinjira muri uru rupangu ibyo atumye tuvugana nawe ku murongo wa telefone mu ijwi rye avuga ko ngo arenganura abandi atagira uruhare mu kurenganya uwo yakoresheje mu myaka 5 ngo ahubwe intandaro zo kumwambura nkana ngo nuko nawe yiyambaje ubuyobozi bitewe nuko ngo yamukenyeje rushorera akamwibutwa ngo ushye mu nzu reka batazakubesha ngo ngiye umuntu urwanira ubutabera ndi umuntu ubahiriza amategeko ntabwo ari ndiho wakabaye ahubwo impamvu yo gukora ishi yo kutubahiriza amategeko n'abaduturanye bose barakubwira ubwo wabaza abantu duturanye nta kibazo kiramvaho ngiye nk'umuturanyi ariko imikorere mibi y'uwo muntu n'ibyo ari gukora bigaragaza ko ntabwo ari inyangamugayo bivuze ngo ntabwo ufite gahunda yo kuba wamwishyura ntabwo ari mwishyure ntabwo ari ikibazo cy'umwishyurire ikibazo cy'imikorere mibi ntabwo ari ikibazo cy'imyishyurire kugira ngo yishyurwe hasabwe iki
umva iyo umuntu wahagaritswe mu kazi kubera imikorere mibi ntabwo yishyuza n'ose wishyuza akazi utakoze. Iki kibazo byabanye ngombwa ko tukimenyesha ubuyobozi bw'umurenge wa Remera, dore kubwo twahakubukaga inzego z'umutekano zirimo komanda wa polisi muri uyu murenge wa Remera bari bakirimo gushaka uko barenganura barakamfitiye akaba yahabwa yo yakoreye cyangwa se akiyambazwa inzira y'ubutabera. Ikibazo cy'abakozi bakora ugasanga kwishyurwa bibaye ikibazo cy'ingutu ngo bakamburwa na bashebuje ntabwo kivuzwe muri uyu murenge wa Remera gusa, ariyo mpamvu bamwe mu bakozi bavuga ko bakagombye kujya barenganurwa n'inzego zitandukanye ndetse n'abafite umurimo mu nshingano, ngo nubwo abakozi bo mu rugo ahanini usanga nta mategeko abarengera. BTN TV mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi papi. Uyu ni niyo mugabo Jean Claude, uyu munsi nago waje kumugendekera neza ni nyuma yo gushikuza umugabo watahaga ava mu mujyi yerekeza Nyabugogo ubwo yageraga ku Muhima akamushikuza telefone. Kuvugwa ngubwo abaturage babibonye bagahita bavuza induru bakamutangatanga, uyu musore w'imyaka 16 akaza kuruhukira mu gipangu cy'umukire bakamukuramo bamukubitagura inchi imigeri, ariko avuga ko atigeze yiba telefone mumu nyinshi. Uyu musore bivugwa ko ariwe washikuje telefone, umva ko yaganirije BTN TV. Njeba nampaki no numuntu iguyimeje ari urumva arayijugonya guca njewe njoje maji murika ahita yaramubyanze. Urumva kigito yararago ndagishutse ndarugushutse saka ndumure ko yikugufi imanika mubo yabwirukatse uyimanika mubo rose ugari cyubusanzwe akavuga mu mutakarize nje numu nje ngusugira mu igashi mujyanye na shashi oya ndarugushutse n'ikintu ko mufata rose bagufata sindi umujura nuko kandi warumbwe mbona urambwiye ngo bari bagushutse. Oya, nina itai mbiyazi, naitora. Urumba, naitora sikijiku. Uyu mumotari ndetse n'abandi baturage bavuga ko biboneye uyu musore ashikuza umugabo telefone ndetse yari iri kumwe na kuteri, gusa bakaza kubimwaka bagahita bisubiza nyirabyo, nyirabyo nawe agahita yitegera moto akitahira nk'uko babitangaza. Aba uri aba mupakuje telefone yari kumwe na kuteri kandi nawe avuze induru umwirukaho. Oya nge ntabwo mwirutseho ariko ayimwambuye nde Aba baturage bavuga ko ubu bujura bwo kwambura bukomeje kugenda bufata indi ntera, umva icyo bisabira leta. Usanga bavuga ngo ibintu bwa bikubita cyangwa bakanabyica. Ibintu byiba gutya babinafite n'ibyuma bishyize. Ibintu babifite n'ibyuma biteraho. Uburi umuntu ugutwara telefone agatwara na simukadi akageraho gukura kuri rezo, wenda ufite izindi gahunda zawe zindi abari umuhemu mubi cyane. Ubwo abanyamakuru ba BTN TV bageraga ahangaha igihe ibi byabaga, basabye aba baturage bari bari gukubita uyu mujura kuba barekeraho kumukubita niba koko ya nibye, bakaba bamugishyikiriza inzego z'umutekano akaba yabibazwa. Nje ndi Shehemi Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mu kigo wakozemo nta kintu bigeze bakwiba ngo bavuge ngo waribwe ntago uri buhembe.
kandi uri wibaza kuri amuce wibwe bagukurikirana bakagufungisha kuba rero utaribwe kandi ibikoresho byaba bigaragara ntibakuhembe nicyo kibazo twe dufite ni bamwe mu bahoze bakorera kampani icunga umutekano ya Sikari bakomeje gutabaza biturutse kuri kampani yaranze kubahemba maze bikaza kurangira bayisemo gutwara impuzankano y'iyi kampani nkuko umwe mu bahagarariye abandi basaga 9 babashije kuba batwara impuzankano yabidutangarije ko byaje kugenda twakoze ukwezi kwa mbere batubyagonde mwihagane tuzabahemba kwezi kwa kabiri kugeramo tugiye kwishyuza bati mwibwe mwitoze mwandika impapuro musinyeho yizini muzitahane noneho tuzaze tubahemba amafaranga tubakomeza turakurikirana birango imisi baduhaye iragera imaze kugera tubonye bidakunda tubavuga atakaze katugahagarike tubakurikirane tutari mu kazi kabo ubuzima busanzwe nyine twarahigaga twavaga mu kazi kabo nijoro ku manywa tukajya gushakisha icy'abana barya mu mazu baratwirukana abo twakodeshaga nabo biba ngombwa yuko akazi tugahagarika kugira ngo ubuzima bukomeze akomeza avugira abagenzi bagaragaza ko batiteguye kuba basubiza impuzankano y'iyi kampani ndetse akagaragaza ko n'inzego zitandukanye bwite za leta zizi iby'iki kibazo gusa bakomeje kugenda barererwa n'ubuyobozi bw'iyi kampani bukuru ubu ngubu icyo saba nkamwe nk'abanyamakuru nuko mwatuvuganira rwose bakaduha amafaranga yacu ukwezi byari 130 none ubu ngubu bari bameze 2,600 urabibona ko ari None se ubwo buyobozi icyo budusaba ko bataduhebye ngo twuzuze ibyo bintu ubwo urumva bakorera bakongera gusubira mu kazi ku bantu bakwambuye oya ntago byakunda none se ubwo amezi abiri yashyira umuntu ntago ataguhemba ukavuga ngo umuntu azaguhemba imyenda yabo ndayifite nge nanze kuyiba uburyo n'ubu ndimo ndabarega mfite ari impapuro ziri ku karere n'izindi mu rugo ndazifite akarere nako kakambya ngo kagiye gukurikirana ibyo bintu Nejo bundi meya wa karere ka Gasabo yatubyagati ngiye kureba uburyo nimbishyiriza amafaranga yacu. Twarategereje nawe twabuze icyo ikindi yatumariye. Ira kampani irambura ntago ari ubwa mbere sikwe bwa mbere yaba yambuye. Ntabwo nzayibaha. Kuko nanjye nicyo kimenyecyo cyerekana ko nabakoreye. Nure si imyenda narayihaye. Oya, imyenda nibo bayimpaye ntago nayihaye. Niyo mpamvu rero namwe nk'abanyamakuru ntuvuganire rwose murebe uburyo batwishyura amafaranga yacu ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umuyobozi mukuru w'iyi kampani ari we Murangira Nyakana maze adusubiza agira ati rero ikintu nasaba yenda abo bahungu nabo bakobwa bafite niba muri ba muri abo ngabo bafite ikibazo gityo bazaza hano kuri biro yacu yene ikibazo cyo kubishyura rwose nta n'ikibazo gihari baze kuza tubahemba yakomeje adusaba ko twakagombye kuba twamuha umwe mu bakozi mu bafite ikibazo ku murongo wa telefoni turamumuha ese wampaye umwe muri bo kugira ngo numve itari benda ngere no kugusobanura wigeze uza kuri biro bya kampani hari n'impapuro aho ngaho n'amazina yanjye arahari oya va ku mpapuro nta kibazo wigeze ugera hano nawe ubwawe twaravugari na aho ngaho kuri kampani mutubwira ko umva mubwire ubusobanuro muvuga nuramuzi ntabwo muzi ariko ijwi ryawe nakumvise nubwo ntakureba ariko ndari si ubwa mbere ntabamwumvise buretse ntabwo ijwi ryanjye se bararyumvise njyewe nitwa nde nuba ijwi ryanjye urizi ndakuzi umugabo w'inzobe wambaye amarineti ijwi ryawe nakumvise kuko batubwiye rero twaraje ubwa mbere natubyata amafaranga ntabwo yari yaboneka none mube musubiye mu kazi sibwo twari turi mu kwezi kwa kane turi mu kwa gatanu kwa kane kwararangiye ati mugeze mujye mu kazi saa 12 turajya saa 11:30 tuba tugeze mu kigo tuzanye amafaranga tuhageze haza umugabo mukuru w'icyo cyicaro ufite ivatiri itukura turamubaza ati kuba tugiye ko amafaranga ko mesaje ziba zatugezeho batanze nomero za telefone none tukaba tubona amafaranga ntayo ati mwebwe mwihangana amafaranga ntayo ahari ati hari ibyo bakirimo ati kugira ngo amafaranga bajye kuyarutira twaje tutamubwira ati rero urabona uko ibintu bimeze ntabwo twakomeza gukora abana babasohoye mu mazu bacu n'abadama reka akazi kanyu tube tubagahagaritse dukurikirane ibyanyu byacu turi hanze tutari mu kazi kanyu reka turangize ikibazo saba abakozi bonyine bahoze bakorana n'iyi kampani batarabona umushahara wabo dore ko hari n'abandi kuri ubu ngubu bari gukorana n'iyi kampani bari kwishyuza amafaranga yabo angana n'amezi 3 gusa bagerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'iyi kampani bukababwira ko nta mafaranga ahari ukaba wakibaza iki kibazo cya bamwe mu bakorera kampani zicunga umutekano kizabasha kuba cyakemurirwa kugira ngo bashobore kuba bahemberwa ku gihe bikakuyobera Remy Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali ubuyobozi bwa kampani iyo tugiye ku cyicaro aho gikorera hari i Remera
baratubyanga ngo mwebwe mwihangane iminsi 3 taba tuboreje ngo ayukweze kumwe ngo gutatu zonje tubahaye ko nayo twarategeje nayo twarayabuye.